mbana n'uyo mugabo yarinjiraga akambwira ngo ndashaka kukurya umutima kugeza ubwo nzabona intumbi yawe ariko nago nzashigwa nzashigwa ruko mu ntumbi yawe havuye mwinyo nashidutse icyo giye yansanze mpetse umwana nashidutse nje afata umutwe agonga n'umwana kukibambazi uyo numunsi wanje wa mbere wo gukubita agukubita nsubirayo subira mu rugo ariko ntago nari nzi ko ari wo mubabaro wanje ari wo ngiye gutangira ubuzima bwo kubabara yero ngera gukubita atari inshuro rimwe atari kabiri atari gatatu numva ngo nagiye gufata ibyemezo byo gutandukana nawe numva inkoni zikureme zimdembeje ama ari ikintu ntashobora kwibagirwa ndibuka Sereka ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza wowe ukurikiye Isimbi TV nizere yuko ibintu bimeze neza aho yatandukanye ku isi niba bitameze neza nabwo wihangane wakire ubuzima urimo hamwe n'Imana hamwe no gusenga igihe kiragera bikagenda neza ushobora kuba utekereza ko ubuzima urimo uri wenyine nta wundi muntu wabunyuzemo cyangwa se nta wundi muntu urimo cyangwa se ugategereza ko ku isi abandi bantu baryohewe ariko bujya ku isi ni benshi bafite ibibazo biragoye ko wanabona umuntu ku isi udafite ikibazo niyo mpamvu ukwiye kwihangana ndagukomeza kubera ko kubwira umuntu umeze neza ngakomeza amere neza ntabwo biryoshye cyane kuba wakomeza kurusha kuba wakomeza umuntu ariko nawe ameze neza mukomeze mwimerere neza nta kibazo ngiye gukora ikiganiro nanone kigaruka ku buzima bwa muntu muri rusange ndi kumwe na Vanessa Carine niwe tugiye kuganira nawe umeze neza Vanessa umeze neza cyane sa biragenda biragenda urasa neza merci beaucoup eh ibwira abantu amazina yawe nitwe Mutoni Carine Vanessa yego uri muntu ki mu buzima busanzwe ndumudamu ufite umwana umwe ariko nkunda kuvuga ko mfite abana babiri kuko hari undi mwana nareze nawe yitwa Sengiyumva David mu kwipresenta avuga ko mfite abana babiri hama nkaba mfite n'abandi bana benshi cyane benshi ya ufite abana bangahe ubwo muri rusange njya nkunda kuvuga ngo ufite abana bageze kuri 80 ufite abana 80 ya Vanessa afite abana 80 ubwo ufite icyo bisobanuye turaza kubiganiraho ni nawe washinze umuryango tawuvuze ya umuryango wa Rwanda Samaritan Choice umuryango ukora ibikorwa byiza muraza kubyumva hanyuma ariko ndashaka ko twibanda cyane ku buzima bwe nubwo yashinze uwo muryango nubwo afite abana bangana gutyo nubwo ari umudamu ariko hari urugendo rw'ubuzima yanyuze mu rutari rworoshye nicyo nshaka ko duheraho kubera yuko bene urwo rugendo rwa muntu turwigiramo byinshi turukuramo byinshi amasomo by'umwihariko nicyo kintu mba nifuza kubana kuri iki kiganiro ikindi no kuba twagira umutima wo gufasha abakurikiza Isimbi TV nzi neza ko umubare munini cyane ntabasha kurondora urafasha n'abantu bagira umutima wo gufasha cyane Vanessa reka duhere mu buzima bwawe uvukiye ndavukiye Bujumbura niyo mpamvu numvaga amakanzu k'ikirundi ya bita byumvikana uvukiye Bujumbura hagana he mungagara no mubwiza ya mubwiza kujya karindwi ni 12 Uhero ko rya bisako numva hibuka cyane. Ya buri 96 ariko nyuma nagiye nsubira yo gusura. Wavukiye i Burundi. Mu Rwanda mukomoka hehe? Ubwo natubwire wenda impamvu wavukiye mu Burundi se niho umuryango wakoreraga se byari byagenze gute? Abantu baba bakeneye kumenya impamvu. Ya ufite mu Rwanda dukomoka i Butare. Niho mama na papa bakomoka. Ahantu bita Gishamvu na Nyaruhengeri. Gishamvu ngira ngo ni mu gice cya kazakansi hirya. Ni ibintu nk'ibyo ngibyo kuko nagomazi cyane. Ni ku mpaka w'u Burundi. Ego. Nagomazi cyane niko numvaga ababyeyi bacu batubwira. Hama papa na mama nabo ukuntu baje kwisanga i Burundi hari ukuntu bari bahunze intambara nabo baza kwisanga batuye i Burundi niho batubyariye niho baturereye ego niho wavukiye niho wakuriye amashuri wagiye hagana hehe primaire yose nayigiye i Burundi muri yeshuri bayita Notre Dame Abarundi rega badukurikiye ya kuri Notre Dame ni ukuvuga ngo hafi ya Rohero hafi yo mu mugi yo muri ville ego
bayita Rohirudi muri seconda nari naratashe mu Rwanda nize ahantu bita uyu munsi bayita King David but muri icyo gihe cyacu bayitaga muri IPS ego hama naho ngaho nize seconda ama nize no kuri etka etka nyine yavuye i Burundi nayo bayisana mu Rwanda ego ikirundi muracyagifite kuki utakibagirwa cyinshi yo fete naje kwisanga nyine umenye gutarananiye guheba ariko ndagikunda ariko ni cyiza mva numva bivugitse neza gose biraryoshye ikirundi kiba kiryoshye reka noneho twumve ubuhamya bwawe rwa rugendo rw'ubuzima wanyuzemo bamaze kumenya Vanessa uwo ari we ni Vanessa Carine Mutoni uri we muri rusange babyumvise ariko burya uyu nguyu tubona yanyuze muri byinshi uyu nguyu tubona nubwo nawe afasha hari ibyo yanyuzemo byabimuteye nibyo nshaka ko twumva turaheraga na hehe duhere ku buzima wenda bwa family bisanzwe kwakunda umwana avuka agasanga aba mu muryango ariko nyuma bigahinduka nk'uko nabivuze nitwa Vanessa nkaba mvuka mu bana umunani ariko abana batatu barapfuye dusigaye turi abana batanu hama muri abo bana batanu nkaba ndi umwana wa kane ego hama ntangiye neza natangira kuntu nabuze umubyeyi ufite twabuze umubyeyi ari we papa turi abana batoya cyane cyane ndibuka yuko icyo gihe nigaga nko muri primaire ya kabiri cyangwa ya gatatu nabivuga nk'aho ari nko muri 90 papa twamubuze muri 90 hama naje kuregwa n'umubyeyi umwe ari we mama araturera mu buzima butari bwiza cyane budashimishije ariko araturera ndibuka yuko mama wanjye yakoze akazi kose ninkubwira akazi kose uyu munsi njya nkunda kuyivuga ngo impamvu cyane nubaha abakozi bo mu rugo kandi ntashobora kuvuga ngo mbwiye nawe umukozi wo mu rugo nibuka yuko mama nawe yakoze akazi ko mu rugo hama byari bitandukanye wenda ko we wenda yakoze mu bazungu sorry ariko byari akazi ko mu rugo kari akazi ko mu rugo ndibuka yuko musaza wanjye uwo nkurikira ubwa kabiri yakoze muri resitora akazahora yoza amasahani akatuzanira ibiryo byasigaye muri resitora ubwo nibwo buzima twagiye tubamo papa amaze gupfa twabonye ibintu byinshi cyane niho ubuzima bubi bwatangiye dusa nk'aho mbere akiriho twabonaga tujya ku ishuri mu modoka tukabona turajya nta kibazo ibintu byose binyuzaho ngaho twavuga papa tugurire tukagurirwa donc tukambara neza ariko aho papa apfiriye niho ubuzima bwabaye nk'aho bwibirinduye tuba mu buzima bubi ninkubwira ngo ubuzima bubi bwa buzima ushobora kumara icyumweru utazi ibiryo byo mu nkono mwaryaga iki se ubungubwo hanyu icyayi cya mukaru n'umugati nabyo bidahaza bitaguhagije ariko ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye na gatoya ni iki kitari cyoroshye ushobora gusanga mu bagukurikiye harimo n'abandi bakiri mu buzima butoroshye akavuga ati se nibura yabonaga icyayi cya mukaru n'umugati we ugasanga noneho n'umugati n'inzozi aba yumva bidashoboka ya ninkubwira umugati abantu batuye i Burundi barabizi i Burundi bafataga umugati yari umugati muremure bitaga ngo pain coupe pain français barangiza bakagenda baca imigati w'atanu w'icumi ninkubwira ngo umugati niwumve ni wa mugati wicara ukajya ugahaga ni kwa kundi gusa ni wo wabonye rimwe wawubonye ubundi wawubuze ibyo kurya byo ni gakeya twajyaga ni gakeya cyane bishoboka kandi twaba twanabibonye tukabona nyine ibidaduhagije uba muri ubwo buzima tuba muri ubwo buzima bugoye ariko tubaho ndibuka yuko
hageze muri 1996 mama niwe yatubwiye ngo dutahe ariko we yanga gutaha kubera ko yavugaga ko mu Rwanda nta muntu azasanga papa yaramaze gupfa famiye za papa nazo ntago zabaga mu Burundi ahubwo zabaga mu Rwanda ico giye rero mama twohereza mu Rwanda twahituje muri famiye ya papa ku mutante mushiki wa papa ya urumva ubuzima nuko bwakomeje bugenda buba bubi navuga yuko tunaje no mu Rwanda twamaze imyaka ibiri tutiga ariko kandi icyatumye tuva I Burundi batubwira ko tuje mu Rwanda nyine kwiga ariko tuhageze nabyo biranga ego mu kwiga kwacu urumva nago byari byoroshye na gato abantu bazi hari imiryango myinshi muri 1996 itandukanye ugasanga barakabaho Minaroc nyuma rero mama rero yaje kumva ko tubaye ubuzima butari bwiza asa nkaho atashe aravuga uti reka nisangira abana aje rero niho yagendaga yiruka muri iyo miryango nari naratangiye secondaire ukajya ku muryango uyu nguyu mama kinginga bano bakaguha igice cya Minerval abandi bakagwa igice cya Minerval ubundi ejo ukayabura Burundu igihe cyo ma exam ugataha navuga ko ari ubuzima butari bwiza kuri twebwe ubuzima bwo kwambara ubusa mwarimo tuye hehe twe dutuye Remera tugitaha twashikiye Nyamirambo ku mutante ariko mama amaze kuza twahise tujya kuba I Remera ego rero ni inzira ndende y'ubuzima bwo namwe murabizi ubuzima bwa gifubyi ntago ifubyi ibaho ubuzima bwiza ntago ubyuka mu gitondo usange ngo ibintu byikoze urize bitakugoye ubayeho ubuzima bwiza usanga ari ubuzima nyine bwo kubabara ubwo buzima rero ni ubuzima bubaho cyane navuga ku Banyarwanda bagiye babona ibintu byinshi bitandukanye bagiye bababara bitandukanye bagiye babona ubukene bagiye babona rimwe na rimwe njya mvuga ngo nago twe twabaye mu bukene ahubwo twabaye mu butindi niko njya mbivuga kuko abantu baraza kuvuga bati se Vanessa tubona ameze neza Vanessa yabaye mu butindira urumva iyo umuntu amaze kuva mu bibazo ubuzima bwarahindutse ntabwo abantu baba babyumva cyangwa se baba babonaho kuko ubwo buzima wabunyuzemo wabaye umutindi koko Vanessa none se Sabin umuntu ashobora kumara icyumweru atazi ibiryo ukavuga ko yari umukene umuntu ashobora kuba mu nzu icyumba na salo mukakibamo murenze icumi navuze ko tuvukana turi batanu sibyo ubwo musaza wanjye havuye azanye mugenzi we nanjye aho nje nzanye mugenzi wawe umumama mu nzu twasohokaga mu kazu ukagira ngo ni ukibaza se bari abantu nibo bavuye muri kariya kazu ntabwo ubwo ari ubuzima bwiza na gatoya rero niyo mpamvu mvuga ngo byari bigoye igihe cyarageze uko byagenda kose uwa mukuru ubinkumi icyo gihe ariko umuntu aba akeneye kwikoraho nubwo yaba ari mu bukene kugira ngo hanze atagaragara nabi n'ubuzima bw'urukundo bwinjiramo byagenze gute kuri wowe ubuzima bw'urukundo wanyine umaze kubinyuzemo ntago ufite sinavuga ko nabyinjiyemo cyane cyane kubera ko niga muri secondaire naratinyaga cyane naravuga n'ubundi ndagenda ngundane n'umuntu anterinda ubundi nzane wa mwana mu bandi hama n'umuntu wese nagerageje gukunda nayo ndibuka ko ari umuntu twagendanye imyaka irenze itanu ariko ndakubwije ukuri yambonaga gake ndakubwije ukuri yaribazaga nawe buri munsi yambwiraga se turakundana ntidukundana ese tubaho ubuhe buzima
cyane ko noneho nari narubatse ubugingo bwanjye mu bintu byo gusenga byasaga nkaho hari ibintu nanjye ubwanjye ntazi ibyo aribyo niyo myaka itanu namaranye nawe naramukundaga ariko sinavuga ko na feelings urukundo kuko numvaga ntazi ibyo aribyo wamukundaga se kugahato ku buryo tutagerwa n'urukundo oya sinamukundaga kugahato naramukundaga kubera ko yambwiye ko ankunda akambwira nanjye nkamwemerera ko mukunda ariko bitewe na bwa buzima bwacu twagiye tubamo nabaga mfite ikintu cy'ubwoba cyo kuvuga ati ndaje ntwari nda nijye mukobwa mukuru nijye ngomba gutanga urugero rwiza ndaje nyine bibe bibi kuko nta cyiza nigeze mbona kuva hasi kugera muri iyo myaka yo kwiga mu buzima bw'urukundo rero kubyagenze gute ho waranibura wagize igihe cyo kuryoherwa yego ubuzima bw'ubupfubyi ntabwo byari byoroshye ariko burya hari igihe umuntu waranyuze mu buzima bubi akiri muto yabona umuntu umukunda akaryoherwa bya bindi agasa naho abyibagiwemo gatoya ya reka mvuge ko nakubwiye ko ari uyu muntu nakundanye nawe imyaka itanu ariko nyuma nkirangiza kwiga urumva ko nageze igihe nyine nsa nkaho secondaire nyirangije niho nagiye mu bintu byo gushaka naho nshaka mu buryo ntazi njya nkunda kubivuga nkabaze ni gute ushaka gukundana n'umuntu kumenyana n'umuntu mu kwa cumi na kumwe akaza muri dote mu kwa cumi na kabiri mugakora mariage hamukaza kwisanga wowe n'amezi atatu gusa mwadetinze amezi atatu harimo n'ubukwe byose nta nubwo navuga ngo nta dating zirimo aho ngaho ahubwo simbizi ni ukumenyana nawe tugahita twinjira mu bintu wabikoze byihuse niki cyari cyabaye ikintu cyari cyabaye ni deception nari nagize kuri wa muntu w'imyaka itanu wa muntu w'imyaka itanu urumva ko nakubwiye ko nakuriye mu bintu byo gusenga umva harageze periode muri 2001 tujya muri mission hari ministry bita ngo youth the mission cyangwa ya youth the mission ni wayiwamu abantu bayizi kuri wayiwamu noneho tukubera ko bari baraje mu macaca atandukanye bafata abantu bazi kubyina imbyino nyarwanda bafata n'abantu bazi kuririmba mu cyaca ibintu byo kuramya no guhimbaza basa nk'aho batujyanye muri mission hama mu gihe nari nzigiye muri mission wa muntu haje umuntu kumusura njya nkunda kuvuga ngo sinzi nimba barakundanaga muri iyo myaka itanu twari turi kumwe cyangwa nimba ari ibintu byabaye rimwe asanga yamuteye inda amuteye inda agiye mu gihe mvuye muri mission nsanga ibintu byarakomeye ariko ntabizi umuhungu ntabwo yashaka kurongora wa muntu yateye inda ahubwo yashatse kunyinjiza mu bintu byo gukora ubukwe mu buryo bwihuse hama aransohokana turajya ndangije ambwira mariage icyo gihe ni ga 5e secondaire ndahe ndavuga aho yateye inda nawe ahita akubwira ko mwapanga ibya mariage ego ariko njye ntazi ko ari umukobwa yateye inda urumva yahise ambwira njyewe dukore mariage kugira ngo wenda izo ngaruka z'inda n'ibiki bizaze twe twarashakanye hama njyewe natekereje ku babyeyi banjye kuko mama naramukundaga cyane n'abarumuna banjye nkabakunda nkavuga ni ndakeneye kuba urugero rwiza ndakeneye sinshaka kuzabazaniraho inda nta nubwo nshaka kuzakora ikintu kibabaza mama mu gihe nuvuga ngo ubungubu nari ngeze mu myaka yo kurangiza kwiga namara kwiga wenda nkazabona akazi nkazazamura mama wanjye noneho uzanye ikintu cyo kuvuga ngo dukore ubukwe muri 5e numva ni ibintu bidashoboka ndamubwira uti rero warihanganye imyaka itanu yose tumaranye sinigeze nkubonaho ikibi none kubera ko utakwihangana umwaka wa gatandatu noneho arangije arambwira ngo ho yanga umwaka ntabwo uri bundenge ntabwo yambwiye impamvu noneho umuha iminsi itatu kugira ngo njyewe ngende senge noneho nawe ababitekerezaho neza ariko antreta yari yarambeshe nyine ko yinjiye mu bintu byo gusenga aba arakubwiye ati uramubwira ati dufate iminsi itatu ya njye mubwira ngo mfate iminsi itatu yo gusenga hama nyine muzamuhe igisubizo ariko mbere yaho yabaye nk'aho ambeshe ngo agiye mu barokore urumva icyo gihe nakundanye nawe adakijijwe urumva aza kumbwira ngo yakijijwe urumva ndangije ndamubwira ukoze amakosa kuba umbwiye ngo urakijijwe
ntago mbyizeye kuko nubundi nagukunze udakijijwe kubera iko ngiye ngura kijijwe ndabizi neza ko no kugira ngo nkugirire ico cizere noneho mbone ko wakijijwe najya no kubana nzamenye ko wakijijwe urumva ariko ukoze amakosa kumbesha kuko ico ngico nico ca mbere numva nanze mu bintu byose nyuma y'iminsi 3 nyumva nafashe amasengesho y'iminsi 3 hama nyuma y'iminsi 3 kugira imana inyereke yuko yambeshe totally nagiye gusenga mugiye mvuye gusenga mubona mu migina we yaraye mu nzoga jyewe nanjye naraye hejuru yamva yari ahantu bita kwa gatangaza yaraye hejuru nyine kunaniko jyewe naraye mu masengesho we yaraye hasi mu kabari yakabari kabaga hejuru urusengero rwabaga hejuru yakabari urusengero rwanyu yego nago rwari urusengero rwacu rwari urusengero twasenganaga twasengeragamo kwa gatano bahitaga kwa gatangaza mu migina noneho we yaraye mu kabare gye naraye hejuru hama manutse sinzi ukuntu naguye nyine ku modoka yiwe ndebye hijya mubona mu kabare ndangije ngenda ndabwira umusaza wanjye ko niwe yanjyanye mu bintu byo gusenga mubwira story ukuntu zagenze arangije arambwira uti nakina imana itakweretse uyo muntu afite ikintu agukinze icya mbere arimo arakubwira ngo mukore ubukwe mu buryo bwihuse sibyo icya kabiri yarakubwiye hashize imyaka ibiri akubwiye ngo arakijijwe umusanze mu kabare yasinze urumva uyo muntu afite ikintu ahishe wowe rero ni ukumureka kuko n'ubundi nujya kubana nawe azakomeza kubeshe hama sinahise nigira inama yo guhita mureka ko naramukundaga ikintu nakoze nafashe umwanya ndamuganiriza muganirije ndambwiye se ko ari umuntu yambwiye ko yakubonye mu migina mu kabari arangije arambwira ngo hoya ngo ariko ngo urabizi ngo uyu muntu atangiye kwinjira muri procedure z'ubukwe yamaze kupropose umuntu ngo haza abantu benshi bakabateranya ngo wapinga ibiki ngo nagwa ari byo nyuma mbonye gusa ko akomeje kuri wa murongo wo kumbesha mubwiza kuri noneho ko ari gihe namubonye ndamubwira se ko kuvuga ngo tubane kandi noneho ufite gahunda zo kubesha amaherezo yanjye nawe nayahe ariko byarangiye mubwiye ko tudashobora kubana kubera izo mpamvu hama ukwezi kumwe yahise akora mariage akoze mariage agiye nabimenye gute ngiye muri salon mvuye muri salon mpura na mugenzi we ngo se ko umeze nk'umuntu utari butaha ubukwe ndaye ndamubwira uti ubukwe buhe ngo kanaka ngo afite ubukwe ndamubwira wow ntago nari mbizi ariko ntago kubera ko wowe nzi neza kuri bugende mu bukwe mbabarira nguheho aka gift yo gatoya nahise ngenda nshaka nani carte postale ndayandikaho fataho n'amafaranga makeya ndamubwira umubwire ko iyi ngiyi ari contribution yanjye mwifuriza ibihe byiza bihita birarangira gutyo ye umutima wukuye ukora ibyo bintu umuntu mwabanye imyaka itanu muba mwarabanye mu buzima bwinshi butandukanye numvaga nkeneye gukora akantu nk'umuntu tuziranye nk'umuntu twabanye nk'umuntu twagendanye no kumwereka yuko mushimiye ku byo akoze ubwo se ko hari ukumushimira ego ko ari ukumushimira Sabin ntabwo nabikoranye umutima mubi ahubwo nuko nabonaga proposal yarayimpaye yarambwiye dushakane tubane ariko sinabyemeye none mu gihe gihe nafashe decision yo kuvuga ngo ndekane n'umuntu yarafite uburenganzira bwo kugenda agashakana n'undi muntu ahubwo ikibi cyabayeho nuko gusa namenye yuko wa muntu yashakanye nawe yarafite inda nkuru kuko byose nabimenye uyo munsi byaragukomerekeje rero byarankomerekeje mu buryo nakubwira ko n'ama decision yose yaje nyuma yaje kubera icyo kintu urumva nabwa buryo nakubwiye bwo nagiye gushakamo ni gute ushobora gukundana n'umuntu mu kwa cumi na kumwe mu kwa cumi na kumwe akaza muri dote agakora dote mu kwa cumi n'abiri agakora mariage niko byangendekeye ubwo mu rugo mama yabyakiriye ate yarabyemeye umukobwa yari afite nakubeshe mama yabonye uyo mugabo arangije arambwira uti oya ntabwo namukunze yari direct cyane nakubwiza ukuri ntabwo namukunze
ariko nanjye sinzi ikintu byagenze kugira ngo nisange nyine na nashatse uyo mugabo ni bya bikomere nibura ariko byagenze neza mumaze kugera mu rugo ntago byagenda neza ntago byagenda neza na gatoyi ntago byagenze neza gusa iyo ngeze aho ngaho ndageze mu rugo ndabyara wa mwana umwe navugaga nza gusanga afite wa undi mwana navugaga wa kabiri ariwe David navugaga ko ari jyewe namureze kugeza kuri uyu munota ni inshuti yanjye anyita mama n'umugenzi wanjye n'ubuzima bwanjye nkuko mfite ubuzima bwanjye kuri umwana nabyaye nawe n'ubuzima bwanjye n'abana babiri ndabakunda ijana ku ijana igihe cyarageze ntandukana n'uyu mugabo kubera ko habayemo story zitari nziza habayemo story zitari nziza utandukana nawe nyuma ngira ngo nibwo ubuzima bugorana cyane kuba umudamu wari ufite umugabo abantu bubaha muri karitsiye wenda ahantu runaka mwari mutuye hari ukuntu batangira kukubona nk'aho uri free buri mugabo wese akaba yakumva yagutereta n'ibindi bintu byinshi abagore banyuze muri ubwo buzima bacamo wowe byakugendekeye bite nyuma y'uko reka mvuge gutya reka mvuge ko ntago nari umugore usanzwe nari umugore uri mu gakiza nari umugore uri mu rusengero nari umugore ufite imirimo myinshi mu rusengero ntago byari byoroshye kuva ku muntu mutandukanye hama ngo bite bikorohera guhita ufasha ushaka uwundi mugabo nahise nsubira mu rugo mba muri bwa buzima nyine bwa gikene kuko hari amagambo menshi cyane na reka nse nk'aho mvunguye sinshaka kukwinjiramo cyane hari amagambo menshi cyane abantu ushobora gusanga warashatse ukagenda ubwigwa noneho y'amagambo akagenda asa nk'aho agucumita agukomeretsa bigatuma noneho utihutira kongera gufata imyanzuro hari amagambo menshi reka mvugemo nk'abiri ndibuka mbana n'uyu mugabo yarinjiraga akambwira ngo ndashaka kukurya umutima kugeza ubwo nzabona intumbi yawe ariko ntago nzashigwa ruko mu ntumbi yawe havuye mu inyo yambwira ko ashaka kukurya umutima yarabimbwiraga live yavaga ku kazi akaza ubwa mbere jyewe nkubitwa n'umugabo nakubiswe n'umugabo ntazi ikintu nakoze yaraje arambaza ngo sheri wateye umuti w'imibu twari dufite umwana mutoya ndamubwira mbabarira ntago nateye umuti ariko nabyibagiwe ariko ejo nzabyibuka kare natinye kubikora bitinze kubera ko nangaga ko byaffecting umwana arangije arambwira utumeze nka televiziyo iyo batayideplashije televiziyo iyo batayideplashije uri poto umeze nka televiziyo nubwo ngo televiziyo turabizi twese ibiri ahantu ibiteretse aho bagomba kuyireba nubwo ngo iyo utayifashe ngo uyihindukize ushake guhindura modele y'inzu nta gushobora uti ntacu maze nashidutse icyo gihe yansanze mpetse umwana nashidutse nje afata umutwe agonga n'umwana ku kibambazi uyo ni umunsi wanjye wa mbere wo gukubita ya ankubita sinigeze numva ko ntabwo numvaga ari ibintu bisanzwe kuko yarankundaga navuga ko yankundaga cyane kurusha akakwita sheri yangiza akagukunda no yarankundaga cyane ahubwo nawe yari afite ibintu ntazi ibyo ari byo urabibona ku buryo ndibuka ko icyo gihe nagiye ndabura njya ku mugenzi wanjye ndamubwira urazi ko barangije kunkubita nagiye ndira nyine ariko mu muhanda nyine urikomeza arangije ndangije bakambwira ngo what ntago wakubitwa wowe n'ukuntu ukundwa urabibona ariko nyuma yaje guta umutwe aza ashakisha avuga ngo umugore wanjye nta kintu yankoze mu by'ukuri mumbabarire nimba ari hano mu munyereke urumva mubuze naho ndiyahura urabibona hamagewe ubwo nari nzi ko ari umunezero nsubirayo ariko ntabwo nari nzi ko ari wo mubabaro wanjye ari wo ngiye gutangira ubuzima bwo kubabara rero ngera gukubita atari inshuro rimwe atari kabiri atari gatatu
nubwo ngo nagiye gufata ibyemezo byo gutandukana nawe numva inkonizi kurembe zimdembeje ama ari ikintu ntashobora kwibagirwa ndibuka ko nigeze gukubitwa fa ku mugongo uravunika marana imyaka 10 umugongo ariko umugongo kuvunika ntago ari inkoni nigeze kunyagirwa ndumwana mutoya nugamye ku giti muri bwa buzima bubi wa bwa buzima bubi nari nagiye gushaka amazi kwa kundi umwana kuri kirango agiye kuvoma hama nugama musi y'igiti imvura yaguye inkubira kubita ingwa ku mugongo iguye ku mugongo urumva ko iyo ni imvune nagendanye igiye kitari gitoye noneho mu gihe noneho ugeze ku mugabo ugatangira noneho izindi nzira zo gutangira gukubitwa ndibuka ko rimwe navuye mu nzu ntabasha no kugenda kubera inkoni njya mu bitaro ngiye mu bitaro baramvura ndataha ariko nyuma imana yaje kumbwirira neza inkiza wa mugongo ariko murumva ko mu buzima bwo urugendo rwanjye nta munezero ubona uraza kwibaza bati se ni gute umugabo gukubita ukaguma mu rugo cyangwa ni gute umugore yagukubita uri umugabo akarugumamo nago nagumaga mu rugo Sabin ahubwo narahukanaga najya kwa mama uko gukubisa ukahukana uko nkubise nari nahoraga mu nzira ubwo aho kanye nk'inshuro zingahe nago nazibara n'ukuri kw'Imana nago nazibara kuko yarambwiraga akambwira uti wowe se ufite n'ahantu wahukanira ntaho Vanessa wanyu ni mu batindi wanyu ni mu batindi inzariza gukubitaka yakundaga gukoresha izinoki atuzagaruka uzagaruka uzigarura nakugaruye kandi koko nkagenda nkagaruka kuko umwana nabonaga umwana agiye kumpfira mu maboko nkavuga kubera iki se reka nsubireyo afite papa wo w'umukire ufite amafaranga reka nsubireyo n'ubundi bamugaburire kabiri hama nisubira gukubitwa wenda zaba yariye kabiri narangiza nkagaruka mu rugo kwa mama ariko nyuma niho naje gufata icyemezo kidakuka nekereza ku magambo yose y'ukuntu iwacu turi abakene turabatindi tutazagira nicyo twimarira nekereza kuno umuntu yagambire kuzahora kujya umutima kandi uko bukeye uko bwije ukabona nibyo akora nibigabanuka ahubwo bikomeje kwiyongera ndavuga hano umuntu azahapfira n'inkoni nazindutse rimwe ndagenda ashaka divorce ntandukana nawe ya natarukanye mu mwaka Vanessa twatandukanye twashakanye muri 2004 dutandukana 2006 2006 nyuma y'imyaka ibiri ya gwari urugendo rugufi ariko rugoye gwari urugendo rugufi rugoye buri munsi ndakubwije ukuri ndanubu hari igihe nekereza ko habaho donc ntago navuga ko nakize burundu ndibuka reka nange y'urugero rumwe iyo tuvuga bino bintu nituba dushaka kwishyira hanze ahubwo tuvuga bino bintu kugira ngo dufashe wa muntu ari muri situation nk'iyo umuntu yahozemo ndibuka rimwe nicaye na bagenzi banjye turimo turaganira iby'abagabo ibya family buri muntu wavuga ibyiwe ibintu nk'ibyo ngibyo iyo watangira kuzana sije y'abagabo nahitaga nsohoka cyangwa nkafata inzira nkagenda nko mu cumba nkarira nubwo ngo nahitaga nibuka y'amagambo yose nibuka bwa buzima bwose nkafata inzira nkiruka nkabasiga aho ngaho nkigendera ubundi tukazahura ubutaha iyo umuntu amaze gukora divorce hano hanze iby'umwihariko iyo ari umudamu yakirwa ati ubwo dushingiye kuri ku byakubaye kuri experience yawe reka mvuge ko atakigwa neza reka mvuge ko yakigwa nk'umuntu waciye ibintu njye nandukana n'umugabo niho nabonye ko abagore batandukanye basa nk'aho bameze nka batimbizi niba bafata nk'indaya niba bafata nk'abantu badafite agaciro ntago mbizi ariko reka mvuge ko bivana n'umuntu ukuntu ameze karakta y'umuntu ibyo yizereramo ntago bivuga ko ugomba kubaho muri ubwo buzima bwo kwiyandagaza ngo kubera ko watandukanye n'umugabo naho bihuriye byaroroshye nyuma y'uko uvuye mu buzima bw'umugabo ukajya kwimenyera ubuzima ku giti cyawe ntago nagiye kwikodeshereza nasubiye mu rugo kwa mama kandi mu rugo kwa mama navuga yuko nyine ari bwa buzima bubi ni bwa buzima bw'inzara ni bwa buzima bw'ubukene ni bwa buzima nyine budafite icyerekezo ariko ahantu njya nkunda gutinda cyane
muri ubwo buzima hari harimo Kristo hari harimo Imana muri jyewe hari harimo gusenga cyane hari harimo gukorera Imana cyane sinigeze numva ko bingejeje kure kuko nabaga mfite amagambo y'Imana imbwira kwinkunda imbwira kwinyitayeho imbwira kwizangirira neza imbwira kwizankura muri ubwo buzima itubwira ko izaduhindura ubuzima sabe ndibuka umunsi wa mbere Imana imbwira ngo nzakubakira inzu nari ndi mu rusengero ndaje mbwira Imana ngo ariko nawe ujya ubesha abantu uzubaka muri bwa buzima mutwagiye tubamo bwo gukodesha tukananirwa kwishura bakajugunya hanze tukaba mu mazu y'amatirano jyewe twebwe iwacu kubera kubana neza kubana n'abantu abantu twiganye havuye mu umwe adutiza inzu imyaka itatu mu gihe imyaka itatu irangiye haje undi mwana nawe twiganye nawe umurescape donc umucika cumu arangije aravuga Vanessa ndakuzi ubuzima bwose wabubamo hariya twebwe nta mazu dufite ibintu byose bisa nkaho byangiritse ariko hari inzu twasigaranye mugende muyibemo iyo nzu yari nini cyane ifite ibyumba bitandatu n'ubwa mbere nari mbonye tuba mu nzu y'ibyumba birenze bingahe kuko twabaga mu cumba na salo nibwo buzima twabagamo ariko tugiye kuba muri iyo nzu bisa nkaho ubuzima bwacu wenda bwa bundi bwo gukodesha no kubabazwa no gukodesha bishize hama nyuma ya bwa buzima ya myaka ine niho Imana yangiriye neza imakazi yaraje iransanga irangije arambwira ngo umwana wanjye humura nzakubakira kandi buno buzima nzabubakuramo irangije arambwira ngo umwana wanjye ngo nzaguha akazi wowe n'umwana mwabaga hehe twabaga kwa mama twe twasubiye kwa mama ego kwa mama na barumuna banjye ariko ndakubwije ukuri nyuma y'imyaka irindwi Imana yampaye akazi muri BNR nakoze muri BNR nagiyeyo ari ibiraka by'amezi atandatu birangira ngize imyaka ine mugenda ngije muri BNR iza kunsabira ikiraka muri KCB ko aho ngaho byari ikiraka nabyo babasabira ikiraka muri KCB naho makora umwaka umwe hagati y'aho ngaho y'ayo mezi atandatu n'imyaka ine muri BNR nahise ntangira umushinga wo kubaka ndagenda ngura ikibanza i Nyamata ntangira kubaka ndubaka inzu nari mfite n'igisirane cyinshi nari mfite n'umubabaro mwinshi bwa buzima bwose bwo kuba muri twa tuzu tudafashe ndabaho ubuzima bubi noneho ndabwa nabwa bundi wanyuzemo i Burundi nabwa bundi bw'i Burundi nabwa bundi bwo mu Rwanda noneho ukagira igisirane ukavuga mana nimba unyubakiye nimba ariwe uzamfasha kurangiza iyi nzu uzame inzu ifite ibyumba birenze bitatu urabibona uzame kugira inzu irimo toilette indani si twigeze tubaho muri ubwo buzima wo kuvuga ngo tugize inzu ngo ifitemo na toilette uzame kubona ahantu donc magazine nk'ayandi mazu meza Imana irabikora ndubaka ya nzu umugiye ngeze kuri lento akazi karahagaze ahantu hose akazi karahagaze hari umuntu yari yarumvise ko natangiye ibintu byo kubaka yari muri periode y'imvura ndangije ndavuga inzu n'ubundi igiye kungwaho ndacika njya mu bukwe i Burundi wa muntu arabyumva ko ari cyo canjyanye natorotse kugira ngo yanzu itazagwa mu maso yanjye arangije aho umuntu amafaranga mu bantu nyine nabo bakuriye mu rugo ngo genda ugure amabati uze usakare iriya nzu ugure imiryango urumva nyuma yo kuva ku mugabo ukagenda ukamara imyaka irindwi umunani muri izo procedure zose muri ubwo bubabare bwose ntago nigeraga numva ko ari undi mugabo yanyegera ntago nigeraga numva ko hari igihe kizagera nkongera nkakunda ntago nigeraga numva ko hari umuntu n'umwe yaza ambwire ngo ku mugabo ngo umugabo ni mwiza igihe cyose wavugaga mariage cyangwa ukavuga ibintu nk'ibyo ngibyo numvaga nkomeretsa numvaga ntazi ukuntu mbereye ariko muri uko kubona akazi muri BNR kubera guhura n'abandi bantu basa nkaho bapfunguse umupasiteri wanjye buri munsi wakazi arambwira humura ubuzima bubi bugira aho bugarukira ubuzima bubi Imana ishobora kugukura ahantu
hasi ikagendika kuzamurika kugeza handi hano ndibuka umunsi wa mbere Benel impamagara imbwira ngo ni wowe Carine urazi ko muri Benel hari kiraka cy'amezi atandatu uracyakeneye akazi nabaye nkurose nabaye nkuwikubise hasi narataye ubwenge naravuze mana yewe ubu nyine mu myaka yose maze naradepose ndadepoza ubu ugiye kuma akazi muri Benel numvaga ari babateka mutwe bamamagaye kugira ngo bajye ku mafaranga cyangwa batware telefone cyangwa batware iki ariko nza gusanga nibyo njya mu gutangira gukora urumva muri uko muri yo procedure nyine yo kubaho muri Benel nagiye menyana n'abantu hari umuntu namenyanye nawe yari neighbor wanjye ico giye yari yakoraga muri cash ari umuntu ukomeye ntanabizi menyana nawe ari abantu bampa lift banjyana ku kazi rimwe bakambwira uti nubona utashe kare dutasa 11 uza urutubwira tugutahane kumbe saving etiki saving etiki urete yuko nta niyo nagiraga nubwo nabaga nkora muri Benel nabaga fite ibibazo birenze wa mushahara wanje nuba ngo nakoreraga hafi amafaranga 180 kuko naje guhindura nyuma Benel arahandi ya nini naje kuzamuka njya mu bindi bintu babyita CRB nayo ikorera muri Benel nsa nkaho umushahara nyine usa ikontrola ibintu byanye n'amaloan donc ama banko kuko nagenda atanga amaloan umushahara aho ngaho wabaye nkaho uzamutse ariko aho ngaho hagati utarazamuka nabaga mfite kwishyura inzu ya mama kuko babantu banije inzu nageze igenda bashimira ndabwira rero mwarakoze guparticipa mu buzima bwanjye noneho ubu ngubu harageze yuko nanjye ngenda nkareba ubuzima bwo hanze nsubiza ya mazu y'abandi mfata responsabilité ntangira gukodesha inzu umwana wanjye mushira mu ishure urumva ico gihe urumva ko nakubwiye ko natandukanye na papa wiwe umwana yaje kugera igihe cyo kwiga ntangira gufata responsabilité kumushira mu mashuri ico gihe ntandukana na papa wiwe nari narihanganye nini ntegereje ku mwana donc asa nkaho yegeye hejuru urayibona ndibuka yuko nimba ntibeshe nani umwaka nahaviriye ariko ndibuka yuko umwana nahavuye ari muri maternelle ya kabiri ariko umwana kubera bwa buzima abona bwa papa we na mama we yari yaradevelopye ikintu kimeze nk'ikintu cy'ububandi cy'ukureba televiziyo akareba abantu bagwana urayibona yarangiza bya bintu yarayareba akajya kubipratika ku ishuri agakubita utundi twana yigaga mu kutunyenyeri mu Kiyovu agapratika ku ishuri yapratika ku ishuri abayobozi bahamagara papa we bahamagaye papa we bamubwira uti umwana wawe aragwana wumva icyo gihe yari yanamunyambuye ku nguvu ndabyibutse yari ufite nasubiye mu rugo noneho nsubiranye mu rugo n'umwana aza kumunyambura aravuga ko nyine ntazabona icyo mugaburira kandi urukiko rwa igwa aravuze ko ari ngomba kugira umwana yuko yarakiri imyaka ye yari kiri mike iyo myaka iyo umwana afite imyaka mike ya munsi y'imyaka 7 abagomba kubana na mama wiwe ariko yaramunyambuye kuko yarambwiraga ngo wowe nanaho ufite wandega nana kugura nta nubwo nakugura wenyine nakugura nka kugurana n'umuryango wawe wose ari serious se yari serious yari serious cyane urumva rero naramuretse ibintu byose by'intambara nkunda amahoro ibintu byose by'intambara urabireka urareka nyine bigacaho nyuma niho umwana yaje kwimanifesta nge nabonye umwana wanjye kubera umwana urayibona yagiye kwishura kubita twa twana papa waje bamubaje ngo urashaka iki ngo nakindi shaka ndashaka kubana na mama amungarurira gutyo arambwira ngo kuva uyu munsi na biswi ya 50 uzayibona ruko wibije akuye ahubwo ati uramutwaye genda mwimenye mwimenye na bisu ya 50 nta yuzabona ama rero ubwo buzima rero naho ngaho natangiriye ubuzima bwo kubana nawe na mama nyuma imana iza rero kungirira neza imaye akazi muri Benel sohotse muri yanzu ngiye gupanga yanzu yawe yaje gusakarwa apana yanzu yanjye yanzu bari baradutijije urayibona imyaka 4 sibyo noneho nyuma y'imyaka 4 subiza yanzu niho nabonye akazi muri Benel njya gukodesha rero
nkodesha inzu y'ibihumbi 50 nkazahora ngaburira mu rugo nkazahora nyishyura umwana wanjye na minervale namushakiye ka maternelle kaho ngaho kadahenze ariko kihagazeho gatoya ubuzima burakomeza burakomeza yanzu yawe yaje kuzura ya yanzu yanjye ukuntu yuzuye urumva nageze igihe mbonye akazi muri bene abo bantu bamaga lift hari harimo umugabo tubana uyu munsi urayibona umugabo nawe nasanze yarakubiswe niko nabivuga njya nkunda kubivuga sinjya nkunda guhagarara ku bagabo gusa njya nkunda no guhagarara no ku bagore sabe hano hanze abagore benshi yego nibo baba bafite ayo ma deception ariko umugabo nawe yagize deception we abari hasi y'umugore kuko umugore iyo yabaye mubi waragenda noneho we akarangiza nawe yaramaze gutandukana n'umugore amusigira abana bane hama menyana nawe ari muri ubwo buzima kandi kindi barabantu b'abanyamahanga atazi mu Rwanda ndabafasha mu buryo bwose bushoboka hano habamo market hano habamo ibintu bihendutse hano iyo ushaka gukora ibi ubivuga gutya mu Kinyarwanda gutyo kugeza ubwo uyo mugabo yankunze atangira ibintu byo donc ku propose ariko ndamubwira uti ntago bizakorohera kubera ibibazo wahuye nabyo ndamubwira uti rero wowe ndabona unafite nibirenze ibyanjye reka twibere inshuti ariko nyuma naje kumva ko ngomba gushakana nawe ni nk'Imana cyangwa Imana yakomeje kunshiramo mu mutima wo kumukunda buhoro buhoro mukunda buhoro buhoro boro buhoro kugeza igihe nabana urumvura aho ngaho nabana bane kongeraho wa undi wa umwe ni batanu donc gwa rukundo ukomeje kwereka abana noneho abana bageze igihe nibo bakonvense papa wabo kurongora tantine Vanessa kubera ko nta wundi mutantine bazabona umeze nkawe yego hama baramukonvenka wa mugabo nibyo nakubwiraga niwe yujuje yanzu uyu mugabo tubana uyu munsi agufasha kuzuza yanzu y'inyamata amfasha kuzuza yanzu ya mama eh ya mama ya indi natangiye kubaka ya nyamata inyamata yego urumva aragenda arayisakara ashiramo imijyango ashiramo buri kintu cyose hama ntiyakoze ibyo byonyine yahise ambwira uti rero abakobwa b'abanyarwanda kazi akenshi cyane bakunda gusabirwa mu mahoteli cyangwa iki ariko jyewe nabikoze kugira ngo uzafate umujyango wawe uwimure numara kuwimura nzaze ngusabire muri yanzu urangije kushaka ngusabire iwanyu mu rugo naho tuwaheshishema navuga ngo Imana ibabaza umuntu ni nayo mana inezeza umuntu njya nkunda kuvuga ngo mu buzima bwanjye cyangwa mu buzima bwacu nitugeragezwa tuzahore dutandukanya ikigeragezo kituruka kuri Sata n'ikigeragezo gituruka ku Mana nubwo ngo ikigeragezo gituruka kuri Sata uragisengera ukamwirukana sibyo sabe uramwirukana Satana gahunga ariko ikigeragezo gituruka ku Mana nimba Imana yaravuze ngo uraca muri iyi nzira habe nubwo wagenda ugashakisha izindi nzira 400 bizakugora hamugaruke muri iyi nzira uyinyuremo kandi niwemera ugakubitwa ukongera ugapondekana ukongera ukababara ukaba muri ubwo bufubyi ukabyihanganira ukaba muri uko kwambara ubusa ukabyihanganira ukaba muri ubwo bukene ukabyihanganira ukaba mu gutukwa ukabyihanganira ndakubwije ukuri kubera ko ari Imana yakugerageje ni Imana yonyine izagukuraho ngaho niho uyu munsi tugaruka tukongera tukavuga Imana tukavuga ngo kera twari tubayeho mu bubata bw'ubukene rimwe na rimwe tujya tubura ukuntu tubisobanura tukabyita ubutindi ariko uyu munsi tufite guhamya kw'Imana dufite kubona Imana mu buzima bwacu uko bukeye uko bwije tubona ibintu bigenda bihinduka Imana rero iyi kugerageje ari ijambo ryo rivuga ngo ni jyewe nakurijije ni nanjye uzaguhoza nuvuga ngo Imana yakurijije
ntagushobora gutuma urira paka ukarinda upfa ukava muri izi niyo yonyine izaguhoza ahubwo wowe ikintu kiba gihari ni ugukomerera muri bya bigeragezo ni ukwihanganira muri bya bigeragezo hamukagira imbaraga paka igiye cy'Imana kigeze ikagusubiza none Vanessa niwe washinze umuryango Rwanda Samaritan Choice yego washinze ryari washinze mu gihe ari kumwe na wa mugabo wagukubitaga washinze nyuma yuko ubonye ibyishimo mu muryango washinze muri cyagiye cy'ubupfubyi washinze ryari muri make umuryango rero Rwanda Samaritan Choice mu byukuri na washinze niga muri secondaire sinari bwashake nago nari bwashake na washinze ni muri secondaire hama naje kushinga gute sabena subiye inyuma mu buzima bwa gifubyi nabayemo ndibuka yuko papa yigeze kugwara amezi atandatu njya nkunda kubivuga ni nahantu hamwe mbivuze nabivuze ku ihumure TV uyu munsi mbivuze hano papa yigeze kugwara amezi atandatu agwaye amezi atandatu ico gihe yaragwaye ingwara bita TB ni gitunu ico gihe nta miti yari hari myinshi yari miti y'abagwayi gusa n'abaganga ico gihe bagwaswaga n'abaganga hama natekereje ku buzima bwa papa maze kugarura ubwenge ndavuga ngo mu gihe papa yari mu bitaro ninde yamugwasaga ninde yamwozaga ninde yamumeseraga ninde yamwitagaho nza gusanga n'umuganga cyangwa n'umusosial ntekereza kuri abo bantu babiri njya nkunda kuvuga ngo kera nifuzaga kuba umuganga narabyifuje ndabikunda narabikundaga cyane ariko sinago nabaye amanota nagize ashobora kumfasha kukomeza ubuganga ariko ndavuga nubwo ntabaye umuganga hari undi muntu hano ku ruhande witwa umusosial uyu musosial rero nabantu bareberera abantu bazanye kwa muganga bajugunywe badafite famiye zibitaho uyu mugwayi nta miti afite uyu mugwayi nta myenda afite yo kwambara reka mushakira ubuvugizi ahanaha ibintu nk'ibyo ntekereje kuri abo bantu nigaga muri secondaire ya kabiri ndangije ndavuga ngo mu gihe cyanjye niki nakora ntakubeshe nahise nerekeza muri iyo mirimo nahise ntangira iyo mirimo nyitangira mu buryo butoroshe uribuka ko nakubwiye ko kujya natwe ubwacu byabaga ari intambara ariko naragiye nicaza mama ndamuganiriza ndamubwira ngo mu gihe musaza wanjye nari mfite musaza wanjye umwe yakoraga noneho iyo yazaga urumva ko tugimara gutaha we yahise abona aho akazi bisa nk'aho ubuzima bugenda bworohamo urayibona iyo yazanaga bya bishimbo akazana wa muceri cyangwa wenda twabibonye cyangwa twabibuze iyo twabibonaga namubwiraga mama wowe ukora uko ushoboye mbone porte manje imwe hama ikindi ukora uko ushoboye mbone igikoma ko kera ho ari igikoma cyari cyoroshe wafataga amasaka amarushe nkangahe agahita yuzura isafuriya sinzi kubiza igikoma cy'amasaka nkagifata nkagiteka nkashyiramo agasukari gakeya nkafata porte manje nkafata na kakabido nkajya muri seyaska mbere yo nagera nuba ngo mbere y'ukugira icyo nkora narasengaga narabasengeraga ariko nabaga nzi ngo uyu muntu namugwaza afite sinagenda kureba abagwayi bose narebaga babandi nyine bajugunywe badafite abagwaza bafite ububabare ibintu nk'ibyo ngibyo abo nibo nitagaho nkafata cya gikoma nka kibaha nkafata bya biryo nkabibagaburira narangije kumusengera ndamugaburiye ndebye nyine aho ngaho munsi y'igitanda ukuntu byifashe nkoza amasuku nkanangiza nkataha wa murimo rero ntago nawukoze genyine uyu murimo ni mugari cyane nagushaka kuwukora wenyine mbibwira mugenzi wanjye mwiganaga twabanaga muri karti kandi n'icyo gihe twarigaga ku kigo kimwe ndabimubwira nawe arabyumva neza nubwo ngo za porte manje zibaye ebyiri na bya bikoma twa tubido twa 5 litre tubaye tubiri agafata tubiri nanjye ngafata tubiri twarangiza tukagenda tukareba aba bagwayi tukabagaburira tukabamesera tukabakorera amasuku tugataha
wa murimo situbaye bane na wazana mugenzi we mugenzi wazana mugenzi we nanjye mugenzi wanje abonagiye mbwira no bakanyara babwira abandi bagenda babwira abandi ubu mugeze kuri bangahe umurimo uraguka tuge turi ku bantu barenze 30 cyangwa 40 30 40 ni kuvuga ngo ibyo mukora ni members ibyo mukora no gusura abantu kwa muganga gusa no yeah oh ntago ari gusura abantu kwa muganga gusa no bavuga ngo byaje kugera muri 2010 ko kwico ngico cyo kwa muganga nagikoze kubera papa ariko noneho ntago ari papa wenyine nahise ntekereza kuri bwa buzima bwa gipfubye twabayeho gute twabayeho twiga bitugoye twabayeho kujya byari intambara twabayeho tutabona nibyo kwambara twabayeho dusuzuguwe ese bano bana nti hari abana bahari ndibuka yuko rimwe umu pasteur yaranumiye ngo nganirize abakobwa n'abamama mu rusengero mpageze ijuri rambwira ngo nago ari cyo cakuzanye ngo ahubwo hano hari abana bamaze imyaka 3 cyangwa 5 batiga make sure wamenye neza ko hano wafasha abana sabe bwari ubuzima butoroshye muri ya 80,000 yanjye nkorera kumbwira ngo ngiye kongeraho abandi bana nanjye ubwanjye ama transport anjyana mu kazi ari kibazo gikomeye negereza abantu baba directeur cyangwa abo bantu bose bama ama lift kugira bangeze mu kazi kuko 2007 byabagari ikibazo bya bus yo ku kazi kandi nkora noneho ibaze guhita ubwirwa ngo urafata abana gari ubuzima butoroshye ariko ubuzima bundi nize nize kumvira imana nubwo ngo imana iyo yavuze ngo a nugomba kongeraho b ugomba gukora iki imana yakubwiye navuye muri ugo rusengero mfasha abana 10 ntazi ngo baziga gute ntazi ngo nzabasubiza mu mashuri gute urabibona ndangije ndagenda mbasubiza mu mashuri ndababwira moye mugende mubaze ibikenewe aho hafi musubire mu ishuri ndagenda mbibwira umuntu wa mbere nibuka yamfashije muri kino kintu yitwa Mugwaneza Adeline yitwa Mutoni sorry yitwa Mutoni umutoni Adeline no umuntu nagiyeyo nari ngiye gushaka ibyangombwa ko nari maze kumenya ko niyo ministry udashobora kumuvinga udafite ibyangombwa ngiye kumubaza ibintu by'ibyangombwa ngo ese ngo ibintu mukora ushaka gukora ni biki ndambwira ABC arangije uti nanjye naguri bunsige ndashaka kugufasha gukora uyu murimo mwa murafatanyije tuba turafatanyije nababandi kandi twajyanaga kwa muganga baba barinjiyemo nababandi bagenda bazana buhoro buhoro babana 10 n'ukuri batangira kwiga hama uyu munsi navuga ko ari umuryango umaze kwaguka ufite abana barenze 70 ufite abana barenze 70 ikerekezo ni ikiye nicyo nsoreza urashaka kuzabikora bikagera he intego yawe ni iyi nge mfite intego yuko nzafasha abana barenze 5,000 mu Rwanda barenze hama ikindi hari habamo struggle nyinshi habamo ibibazo byinshi abana biga bibagoye ndashaka kuzubaka amashuri abana bivuza bibagoye ndashaka kuzubaka amavuriro numbaze ngo bizagenda gute ariko hari igihe kizagera nk'abafite abana biga nta kibazo bafite nk'abafite abana bivuza nta kibazo bafite kuko nimba ari umurimo unkomerera numva afite muri jyewe numva nta kindi kintu ushaka kuzakora mu gihugu no hanze yacyo atari ukuba muri abo bana kuko ndazi how much ba struggling ndazi how binyuzemo nkuko nabinyuzemo ubwo buremere iyo ngeze aho ngaho mba numva ngomba gutera imbere ngomba kumuvinga okay yeah kujya mbere yego mwabyumvise Vanessa Carine umutoni ibyo arimo arabaganirizaho ku buzima bwe ku muryango yashinze mufite ibyangombwa mukora mu buryo buri legale mu Rwanda yego dufite ibyangombwa twahawe na RGB dufite tumaze igihe kinini dukora ntago ari abana gusa dufitemo n'abadamu b'abapfakazi abo badamu b'abapfakazi tugerageza kubigira kudushinga duto duto ari bamwe bazi kuboha babamo ari abandi bazi kudoda ariko zangaruka nyine zo ko tutaragera aho tugomba kugera donc nibabona amamashini ahagije nibabona ibintu byo donc nta bikoresho ariko ndabizi neza ko Imana izaca inzira zitandukanye umuntu ukeneye kuba
kuba joining anyura anyura kuri website dufite link ya Facebook wakwandikaho Rwanda Samaritan Choice ariko ubundi sina jatu ni Rwanda Samaritan Choice ariko aho ngaho kuri N ukuraho iyo N ugashiraho H Rwanda Samaritan Choice okay yeah ikibazo cyanyuma Vanessa yego ni cy'ubuzima bwa kwigishije umyaka ubumazemo mu byo wanyuzemo byose muri bya bibazo nibyiza utangiye kuryoherwa niki ubuzima bwa kwigishije ni isomo ry'ubuzima twasoreza ya isomo ry'ubuzima nkunda ku no guha abantu nkunda kubabwira ngo nta mpamvu yo kwishira hejuru nta mpamvu yo kumva kuri umuntu umuntu agigwa umuntu kubera ko afite imana muri we umuntu agigwa kuba umuntu kubera ko afite urukundo muri we nize guca bugufi mu buryo bwose bushoboka mu rwego rwose nzageramo banumva nta kintu cyiza mu buzima nko guca bugufi kugira urukundo rutarugwa ubujyajya gukunda umuntu atari uko wamubonye ngo ni mwene wanyu atari uko wamubonye ngo ni afite ubushobozi runaka atari uko wamubonye ngo ni umuntu runaka gukunda umuntu kubera ko ari umuntu yaremwe n'Imana rero nijyo somo numva natanga kuko ndakunda donki kwiga ku rukundo cyane kandi ndahatinda cyane kuko niyo nibyo nahamagariwe gukora yego reka dushimire Carine Vanessa ku kiganiro tugiranye nawe mwabyumvise n'umunyarwanda kazi wanyuze mu bibazo kuva yavuka kugeza abaye mukuru atangiye guca kenge hanyuma amaze gushinga urugo abona ubushobozi butari budakabije hanyuma naravuga ati bwa buzima nanyuzemo bubi harabakiburimo cyangwa harabikubwinjiramo reka mbafashe reka ngire icyo mbakorera ni nacyo kintu ngira ngo ibihembo biri mu ijuru ntabwo biri ku isi nawe udukurikiye ibibazo wanyuzemo cyangwa se intambara wanyuzemo ahazaza cyangwa se ejo hazaza uzabibyaza umusaruro ntibizaguherane ngo ujye uhora ubyibuka gusa ahubwo uzashakemo imbaraga nagufasha abandi Vanessa wakoze cyane amahirwe masa murakoze cyane turabashimiye Isimbi TV Imana ibahe umugisha amina.